Amagambo yawe anyereka yuko birimo, ibikorwa byawe bikanyereka yuko birimo. Kwishima. Niko azagira amarira agira kwishima. Not really that much to handle. Breaking these niggas down like a camel. You don't really know you. No, subizamo, subizamo numve niba Uri kunyumva? Uri kunyumva? Ndi kukumva, uri kumva? Araseka. Umva nyine mubwenge, tugiye gukina game. Watangiye? Tugiye gukina game, tugiye gusana nshyiramo indirimbo, urumva? Uyiririmbe. Uririmbe. Nshyiramo iyihe? Nshyiremo Amarone Brother. Ah, indirimbo za Amarone urazizi? Hariyo nzi amashuka. Araseka. Hari iyo z'amashuka. Iyi amashuka. Indirimbo amashuka ni iya Amarone. Iyi si Amarone se? Amarone uramuzi se basi? Cyangwa undi w'umuhanzi se? Yes we. Nese abantu bose abahanzi. Bo, abahanzi bose ni abahanzi. Amarone uramuzi? Amarone niwe waririmbye amashuka. Amarone ese amashuka ni iyande? Si Amarone? Ongera ubitekereze neza. Amashuka ni Amarone. Ni iyi batamwe tubwire muri comment. Uramara amaje ngo niye? Ni ukuri ni iyi. Mana, izina ry'Imana. Arararaye ngo ni ukuri niye. Nubwo urayizi. Diya amashuka. Iyi ngo nyine ese si iyo? Ese si Amarone? Arasesa. Kakiremo amashuka twumve niba ari iye. Amashuka. Urebe ukuntu ugiye gutsinda. Shuwa agiye gutsindwa? Asemana umeze neza? Kuko ni shyiramo turebe ndebe. Ambara écouteurs. Nyine ndebe ngo ni iyande. Ni amashuka, ni amashuka. Ni iyande. Ririmba. Oya, nyine mbwira ngo ni iyande. Sinkubwiye nyirayo. Shiramo. Ariko Urumva? watsinze. Ntabwo natsinzwe. Watsinze. Uretse ariko ntabwo natsinzwe. Iyo watsinze, Ambara, iyo ambara écouteurs. Urumva? Ambara écouteurs. Umva mbese byandi byo gutirisha bya kera ngo niba atari Oya. byo ngo binyereke. Ambara. Nyine Nyine ambara, urumva? Game imeze Watsinze. gutya. Njye ngiye kuzajya nshyiramo indirimbo. Umbwire umuhanzi wayo. Mama rero. Okay. Kaduhere ku mashuka. Amashuka ni Amarone. Nyine banza wumve iyo ndirimbo. Umbwire nyirayo. Ni Amarone. Ko ndirimbe. Iiii. Gira ngo ushimire igihe twabanye, wabaye inshuti nziza, wambikiye amabanga, none igihe kirageze wihitire ubuzima. Oya, si ukukwanga, ni umutima wakunze wabikoze umutima wanjye. Iri shora arata arashe arashe mwanyaye umutima nakindi ana umutima wakunze arashe arashe nakundi wabigenza mureka atamuke ni umutima wakunze. Amajoro maremare kuri telefone vuga gake gake nawe wanyumva, ha, nawe wanyumva. Iyo ndirimbo ni iyande? Ni iya Marone. Muri comment mutubwire iyo ndirimbo ni iyande, bayita amashuka, ni iya Amarone. Mpereza. Niyo. Shyiramo indirimbo, ntumbwire umuhanzi, njye ndamugira bitewe n'indirimbo mbwiye. Ndayumva, ni iyande. Arasetse. Shyiramo, shyiramo. Nshaka indirimbo sizo zo kumva wagira ngo niba warazihanze we. Njye nijye barazihanze. Aravoboje. Dear Mashuka. Indirimbo ariyo yose? Yego, iyo ariyo yose. Niyo bari mu ndirimbo zaririmbiwe Imana? Cyane. Indirimbo zaririmbiwe Imana se nizo abantu batazi? Shadiri nabuze. Indirimbo zose turazizi, zishyiramo ngira indirimbo zibwo ntazi ni iyihe. Dear Mashuka, nkwandikiye uru rwandiko ngira ngo nkushimire igihe twabanye, wabaye inshuti nziza. Ukuntu ujya wahamagara. Asohose ubutumwa. Ni network, ntabwo ari njyewe. Asoza. Uriya niwe ujya unsuhuza ariko ari mu modoka. Ajya unsuhuza ariko ari mu modoka, atari mu telefone ushobora. Ato Yatangiye. Ubutumwa. Izi volume yawe. Agasitsemo oya amategetse y'amasutururu ni ambasade. Sure. Ambasade. Bayita gute? Oya, indirimbo bayita gute? Umubwire. Yari mu Yari muto ya korali ibamo Sara. Bigaragara. Ya korali yabamo Gasara n'ubu. Muto muto cyane. Ni ambasade. Ni ya ambasada. Okay. Si ambasada. Muzatubwire muri comment. Urumva iyo jiji. Mpereza, mpereza, mpereza. Akiri gute? Arava boss. Arava boss ni aravuze. Aravuze. Arasese ni arasetse. Man, ngiye gushyiramo indirimbo izwi inagize nyine yabaye viral cyane. Nutayimenye ndahita menya ko uri nkayigendera. Yari umwana mutoya. Muto. Benshi ngo hano bacuranga muri mono. Ndirimbo, iyo ndirimbo. Yesu we. Nasi nisanze umuntu ntamenye basikosa unana sikosa mama sanze nkunda umuntu ntamenye unana sikosa unana sikosa bébé sanze nkunda umuntu ntamenye omene omene. Ah? Mesa, madamuke, mesa. Ah? Nzora, nisoma, ah? Sote, imbere. Indirimbo ni iyande? Mpereza. Jesus Christ. Iyo ndirimbo ni iyande? Kanyikuremo utayimenye. Niya. Niya Christmas. Yeah! Si ikosa ngo ni iya Chriss. Okay, shyiramo ntarimo mutubwire muri comment. Ya indi si yariyo ya ambasade? Ntabwo wabibonye se? Ntabwo nabibonye. Yari Family Choice Choir. Huh? Choice? Choice Yari Choir. Yari Inkuru Nziza Family Choir. Okay, ubwo twe ufite zeru, nanjye mfite zeru. Twagiye. Araseze. Ashyizemo indirimbo wagira ni iy'abana. Yari publicity. Arabogose. Oh mami, sembera. Let me be super. Let me be wasi. Let me be super. Nuko rero. Gatandatu na gatandatu. Nkomere ahanuri mawe ntari muke bamwe. Iyo ndirimbo ni ya yindi ni Ambasada, ya yindi yitwa Akanyarwanda. Yes. Ntabwo ari. Ariko ni Ambasada. Oya. Yaririmbiwe muri jenoside. Kanya. Kanyarwanda yari mutoya, icyo yibuka Muri icyo gitondo. Nicyo gito nta nubwo azi kuyiririmba, ni icyo gitondo. Muri icyo gitondo. Ye, icyo yibuka ni icyo gitondo. Ntabwo ari byo. Ni iyande? Akabazo. Ariko ni iyande? Arimo arafombosa, ni Ambasade, ariko ntabwo ari iyo ngiyo yari mu Kanyarwanda, ntabwo ari. Ndamutsinze none ngo arimo arafungura. Ntabwo ari iyo ngiyo. Ariko ni Ambasade. Iyo ndirimbo ariko ntabwo ari iyo. Ariko ni Ambasade, iyo numvise ni Ambasade. Bivuze ngo Oya, arimo arafombosa. uretse, Rap. Iyo numvise ni Ambasade. Iyo ariko ntabwo iyo ndirimbo ari iyo. Nyine njyewe indirimbo numvise ni Ambasade, c'est tout. Namutsinze kimwe, uzamuhereza hano. Arimo arafombosa rap. Ntabwo mfomboje, ariko nuko numvishe korari ndavuga ni Ambasade. Aravuga. Mushyiremo indirimbo noneho ya kera, ya kera. Nutamenya nyirayo shahu, ndahita amenya ko, ariko nta nubwo ari iya kera, ni iy'ejo bundi, imaze imyaka 5. Imyaka 3. No, imaze imyaka 7, imaze imyaka 7. Ni umuhanzi uzwi, ntabwo uri kwiyumva, arahagaritse. Giye amagambo byaba ari ikigwari mu rukundo. Byaba ari ikigwari. Hemu umutima wakunze niyo mahitamo yanjye, mubyumve neza, ayo niyo mahitamo yanjye. Amaze umutima wanjye. Ah? Umusaha niya Mico The Best. Indirimbo bayita Amahitamo, ni iyande? Niya Mico The Best. Ese mu Rwanda ubundi uzi abahe bahanzi? Mu Rwanda? Abahanzi Kumbwira amazina uzi. yabo, I mean indirimbo Indirimbo zabo. zabo ntabwo nzi kubaza, uzi abahe bahanzi Nzi bari guhera indirimbo kuri zisanzwe? Queen Cha, araseze. Queen Cha agiye kurera abana. Ntacyo, Butera Knowless. Wowe nta muntu utamuzi. Gusa nkushyiramo indirimbo ya Butera Knowless ntabwo wayimenya. Ishyemo twumve. Oya, banza uvuge abahanzi uzi. Mico The Best, ariko indirimbo ye ayiririmbye ntabwo namumenya. Na Chriss Eazy aririmbye sinamumenya ngo ni uyu. Ariko umuntu abakweretse, ariko umuntu abakweretse wabamenya. Ariella w'indirimbo aririmba ariyo yose ndatamwumva ko ari. Ariella Na wese? Kamarina. Mbese uwo Kamarina. Na Kamari. Na Marina, cyakora nahita mumenya ijwi rye, ndaryumva ndarizi. Inoza nkuririmba indirimbo y'umuntu umbwira ngo ni yande, indirimbo bita Ni Njyewe. Ni Njyewe, niko yitwa? Indirimbo yitwa Ni Njyewe, nahemutse ngukunda. Ni iya Meddy. Yiyaba. Iyi nyine hehehe, indirimbo za nk'ubu ngubu, abana b'ubu, urumva? Abana b'ubu? Abana b'ubu nibo bazi indirimbo aba bahanzi. Wowe uri uwa ryari? Njyewe isoko ndi uwa kera, niyo mpamvu mbazi indirimbo za kera. Imyaka ingahe yari? Arasetse. Imyaka 40, guys, abaswiti. Ariko ubaye Jihad wa kabiri. Ego, abashu muze mugasonga bugari Mana, indirimbo songera bugari. Ah? Uze hehe? Wayihagaritse. Ah, ni ya Meddy. Kandi Ndabirahiriye. Indirimbo bayita Forever, ariko namwe ngo ni iya Imana Meddy. Kandi nyirukira ndamuzi. Gusenga imwenda, oh, ndagukunda igacura kumbwira bara basese bapfuye byubyemera. Baby, katugende tugende far away, tumutera umuti udari forever. Uvuze gutya, uvuze bw'iki? Umuki ni forever, umutundo ni forever. Continue comme ça, c'est bien. Ntarakibona numvishe. C'est bien, umutundo ni Uranyishe, ndaserereye, arwaye isereri. Rwose rero. Bariya basetse. Indirimbo ni Forever. Avuze ko ari iya Meddy, kandi yambwiye ngo Meddy aramuzi neza, amuzi n'amazina. Oya, Meddy, The Ben. Uvuze, wavuze. Ni The Ben. Ariko wavuze Meddy. None na The Ben. Abantu bamwumvise neza mumbwira umuntu. Oya, abahanzi nzi amajwi yabo washyira indirimbo ngatanga Marina na Ariel Wayz. Shyiramo Marinwa. Marina, okay, shyiramo Marinwa tugende. Marina. Tugende Marinwa. Hajya bayita gute? Marina. Ata uriya icyabiteye yamusubiyemo. Ntabwo nari cyakeye. Miss cyabiteye, ririmba indirimbo ya Marina uzi, ni iyihe? Uririmbe mu ijwi. Si ibikamyo bikurimo tuba kimwe ni wowe, niwe gusa, matete matete. Awe, matete uri kwivuna. Matete uri kwibaza. Matete uri kwibaza bikashabuza. Matete. Ntabwo kwigana neza. Amakama yawe anyereka yuko birimo ibikorwa byawe, bikanyereka yuko birimo kwishima. Niko agira Marina agira kwishima. Kwishira ntibita kubona. Birimo bita kuvuna. Birimo bita kubona. Ese ninde wagushutse atongeye kanigane ndera harya ninde wundi ugira ijwi ryiza? Kanigane Meddy muri iriya ndirimbo ngo ni njyewe Ni nahemutse njyewe, ngukunda. Oya, njyewe. Nahemutse ngukunda uhita ushaka undi, wibagirwa vuba. Oh chérie, wenda nta mahirwe menshi ngifiteyo, ndagukumbura ntakikubonye, sinari nzi ko ngukunda bigeza ntiwumve icyo umutima wawe ukubwira, uzumve neza ko hari ugukunda yo. Ni cyewe, ni cyewe, ni cyewe. Oh, ni njyewe, ni njyewe, ni njyewe. Oh. Arababaza. Uyu munsi ni isanzure. Ato kugira ngiye kuri iyo ndirimbo. Ntabwo mbizi, ntabwo mbizi, ingeragere wese. Ra ra. Brian ashobora kumvisha uri kumuseka, uri guseka kimwe nkawe. Uribuka wa wundi wiswe DJ Brian Vogue kuri Vogue. Akamutuka. Ata njyewe Brian, reka njyewe ntuzano. Brian ari he? DJ Brian. Ari he? Ari kutureba hano. Urishobora neza ko azakubona. Ra. Ra mpereza. Ngiye kumva. Oui. Ngiye kumva. Ushyiremo indirimbo y'Imana. Shyiramo icyo ushaka. Tugiye gushyiramo indirimbo y'umuhanzi uzwi imaze imyaka Umaze imyaka ingahe? Mureba. Umaze imyaka ingahe? Imaze imyaka 5. Dore wumva Anafashe. Amabi. Ese ubwo uri kuririmba? Ubona bamwe. No. Ah? Hey, Indirimbo bayita ahangaha indirimbo bayita "Warakoze". Igiye gupfa gufumbaranya ahangaha. Niba atari iya Mico The Best, ni iya Mutubwire "Warakoze" ni iyande muri comment. Sisi twarekera hano ra, yabaye ndende. Bazakore part 2. Hmm? Uzakore part 2. Yabaye ndende.